France-Afrique, c'est Tintin au Congo, la magouille à gogo. Fric, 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 c'est ça la France-Afrique. Les mallettes et les lingots volés ont mis l'Afrique KO. Fric, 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 c'est la France-Afrique. C'est Tintin au Congo, la magouille à gogo. Kuba abantu bavuga bati nta mwanzi ugihari, donc ubwo ndavuga umwanzi mu rwego rwa politike, abantu badakunda ubutegetsi, badakunda regime ya Kagame, bavuze bati Kagame yarapfuye, ubu ngubu ibintu bigiye guhinduka, abantu bakirara bakagira bate, imishinga igahagarara, gutekereza bigahagarara, ibi byose urabyumva cyangwa urabibona no mu mashene yo hanze ahangaha. Icyo kintu gisa naho cyakwiriye abantu bose baba bavuga ngo gakondo ngo ugiye kubohozwa, ngo byararangiye, ngo Kagame yarapfuye, ngo turi mu misi ya nyuma y'inkotanyi, ibintu nk'ibyo kwa. Donc byakoze dégâts ziteye ubwoba. Iyindi dégâts rero byakoze ni credibilité ya opposition mu maso y'abanyamahanga, abantu batari abanyarwanda binteresa ku Rwanda. Ngira ngo nawe warabyumviye Semana. Yego. Igihe Padiri Nahimana yakoraga ikiganiro mu Gifaransa kuri chaîne internationale yitwa Vox Africa, ifite icyicaro mu Bwongereza. Umunyamakuru buri kanya yaramubwiraga ati ese, kandi umunyamakuru professionnel mu Cameroun, avuga ati ese ufite conscience, ubwenge bwawe burakumvisha yuko ibintu urimo ari grave, bishobora kuzagutesha credibilité niba biramutse bigaragaye ko ubeshya, urabyumva? Yemoje na gatanu dans la même interview. Donc bivuga ko ari ikintu grave. Noneho nyuma Nahimana aza gukora ikiganiro mu Gifaransa, ubwo perezida wa Conseil européen uriya ntuza Charles Michel yasuraga u Rwanda, yataka Charles Michel avuga ngo mbese na Conseil européen ngo bagiye mu mupango wo gufasha agatsiko k'Ikigali guhisha urupfu rwa Kagame, guhisha umurambo. N'ibinyamakuru mpuzamahanga nabyo yarabyatatse ngo abo bantu bahishira urupfu, bahishira umupfu, ngo nabo nabafatanyacyaha. Yatatse CNN, yari yakoresheje nyine interview Kagame, byose avuga ngo zanabataka mu rukiko, ibintu nk'ibyo byose. Ibyo rero kuva yavuze ibyo yarakoze ntihagire umurigero wo muri opposition umwamagana ouvertement ngo akore nk'itangazo cyangwa mwamagane mu kiganiro runaka. Ni ukuvuga ngo abantu bose basa naho babyageraho ku buryo uretse no kwamagana, reka tuvuge wenda batange umucyo, bavuge bati ibyo bintu by'uwo mupadiri nibye mu byirengere, dore twebwe nkanjye n'urugero mfashe nka Faustin Twagiramungu wabaye premier ministre, dore aho mpagaze, dore ngewe ambasaderi Ndagijimana uhagarariye Ibuka Bose Rengera Bose, dore aho duhagaze, n'abandi niko twabivuga. Bateze kwamagana ariko bakerekana aho bahagaze. Wenda no kugira ngo turangize iyo suje, nagira ngo nkubwire RBB yari yaravutse, abantu bavuga ko izamukanye impfuniki byose, yahise ishwanyuka. Mbese uyu mwaka pandaka opposition twarimo tuvuga ko Kagame yapfuye turyamye dukora dodo. Kagame yakoze ibintu byinshi cyane asona active muri bila, noneho twebwe dukora ibintu cyane kuri pasifu byo gusenyuka, byo reba ibingibi byaba muri Ngoma y'Irwa baterana amagambo na Chantal Mutega ku kibazo cya genocide y'Abahutu. Ibyo se nabyo bijyanye n'urupfu rwa Kagame ubihuza gute? Ntago
no ndakubwira Nengoze lobira ya Kagame muri uyu mu mwaka w'iki gihe nyine bogezaga urupfu rwe bacuruzaga urupfu rwe we yarari makora abandi bavuga bogeza urupfu rwe bogeza urupfu rwe kandi turi muri opposition nta bindi noneho bagasenyuka ko ntabwo aho kuyo bakora force opposition bya gute opposition yabaye fragile none iranasenyuka birwa c'est la France-Afrique, c'est Tintin au Congo, la magouille à gogo. Nos présidents se sentent redevables, cette aliénation est inacceptable. Les présidents africains bonobo ont donné à Boana tout notre magot. La relation cheval-cavalier, cette relation ne peut plus durer. La relation cheval-cavalier, cette relation ne doit plus exister. Oui, ouais, l'Afrique va se réveiller. Oui, ouais, les Africains vont se révolter. Oui, ouais, l'Afrique va se réveiller. Oui, ouais, les Africains vont se révolter. Oui, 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 ouais, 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 les Africains vont se révolter. Oui, ouais, ce jour-là, ça va chauffer. Fric, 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 c'est ça la France-Afrique. C'est Tintin au Congo, la magouille à gogo. Fric, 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 c'est la France-Afrique. Tout ce qu'ils ont pillé et tout ce qu'ils ont caché. Oui, ouais, l'Afrique va se réveiller. Oui, ouais, les Africains vont se révolter. Oui, ouais, l'Afrique va se réveiller. Oui, ouais, les Africains vont se révolter. Oui, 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 ouais, ce sera inaffrontable. Oui, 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 ouais, une colère inaffrontable. Oui, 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 ouais, ce sera inaffrontable. Oui, ouais, une colère inaffrontable. Oui, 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 ouais, ce sera inaffrontable. Oui, ouais, une colère inaffrontable. Oui, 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 ouais. twongeye kubasuhuza mwese abadutega amatwi mu biganiro byacu bitandukanye ku biyaga bigari cyane cyane ku Rwanda. Iki ni ikiganiro ukuri kukuri rero kikaba ari ikiganiro kije ku buryo bwihuse kubera iki? Kubera Paul Kagame bavuga abenshi bajyaga bavuga ko yapfuye, ngo yashiriye ubwonko, ubu noneho ari Paris mu mujyi w'Ubufaransa, ko ari Paris arahava ajyanye Paris Thomas wamuciriye urwo gupfa, arahava ajyanye abandi bamaze iminsi birukankaho b'imfungwa baregwa ibyaha bya jenoside, arahava azanye iki? Arahava ase agarutse kuri biriya bintu bya raporo ya mapingi, arahava agarutse kuri biriya bintu bya raporo Declare. Birahereza hehe? Nicyo kiganiro rero ukuri kukuri ngiye kugira ngo nifashishe Sylvestre Nsengiyumva, hanyuma dusesengure disikuru Paul Kagame akoreye kuri France 24, ikitangazamakuru cy'Ubufaransa, hanyuma noneho no mu nama yagiyemo, hanyuma noneho twumve abakurikira politike geopolitike y'u Rwanda ni mpuzamahanga babifata gute,
ase abantu bari baravuze yuko Paul Kagame yapfuye ubwonko bwashiririye bakurikiye inyigisho za Padiri Thomas bo barabyifatamo gute. Reka mbanze suhuze Sylvestre hanyuma noneho asuhuze abakunzi b'iki kiganiro ukuri kukuri hanyuma no dutangira ikiganiro. Sylvestre, ni ibintu bitunguranye ndakwitabaje ikaze muri iki kiganiro ukuri kukuri. Kabeho Semana. Nguhaye ikaze rero Sylvestre Nsengiyumva, nguhaye ikaze muri iki kiganiro kidasanzwe ukuri kukuri. Tugiye gusesengura uruzinduko rwa Paul Kagame i Paris mu Bufaransa. Ikaze muri iki kiganiro usuhuza abakunzi bacyo, twatumaze n'iminsi tudaherukanye. Sylvestre, ikaze muri iki kiganiro. Kabeho Semana, Sebure harashize igihe. Ndagusuhuje, ndasuhuza n'abakunzi b'ikiganiro cyawe nako bashene yawe, nkakubwira ko nshima ibyo mukora nk'uko nsanzwe mbikubwira. Ubwo rero twongere tuganire, nta kibazo, ndahari. None se Sylvestre, ko uhari ukaba warakurikiye ibya politiki, ubu tugiye gusesengura uruzinduko rwa Paul Kagame. Ubu Paul Kagame ari Paris mu Bufaransa, mu kanya turaza gusesengura ibyo yavugiye kuri France 24, ni igitangazamakuru cy'Abafaransa. Icyo gitangazamakuru France 24 cyafatanyije na France Inter, radio France Inter, bamuha ikiganiro interview exclusive. Ni ikiganiro cyihariye ku bibazo bikomeye by'u Rwanda, bya diplomasi, by'akarere k'ibiyaga bigari. Reka mbanze nkubaza akabazo k'amatsiko. Nawe wari waremeje yuko Kagame ariho koko? Ibyo wigeze kubivugira kuri iyi radio nyine mu kindi kiganiro hari, uko mbyumvute wari warabyemeje, ariko nyuma yuko tubivuga hari abakomeje kuvuga yuko Kagame ubwashiririye. Ubu none ko yahageze, abo bantu babona bari buze kubyifatamo gute Sylvestre? Hari mu bantu bemeza ko bamaze umwaka bemeza ko Kagame yapfuye, harimo ibyiciro bibiri. Yego, harimo d'abord ababitangiye, nako ni ibyiciro bitatu. Hari ababitangiye, byatangiwe na uriya Thomas Nahimana, nyine uvuga ko ari padiri kandi tuzi ko yavuyemo, ariko ubwo abivuga, ubwo nyine tumwite padiri kuko abikunda. Hari padiri Nahimana wabitangiye abivuga, ariko icyo gihe wenda abantu barabyibagiwe. Hari undi witwaga Rugema Kayumba, nawe wabivugaga, babivugira hamwe, akabivuga. Ndetse Rugema Kayumba yavugiraga no kuri radio Inkingi na Musabyimana mu masesengura bakoraga. Bakoraga ariko sinzi niba ku Nkingi yarigeze ko Kagame yapfuye. Cyo yarabivuze inshuro nyinshi cyane rwose, ndabiguhamiriza. Et voilà, donc hari uwo nguwo akaba na Padiri Nahimana. Noneho uwo nguwo aza abivamo agendera ku mano. Bakundi bavuga nyine sur la pointe. Ushatse kuvuga iki? Bivuge mu gikiga, we kubivuga mu kiganza. Yabivuyemo arivuguruza, aravuga ati namenye ko akiriho. Ushatse kuvuga iki? Yabivuga gutyo, ntabwo nari kubyita kugendera ku mano. Bivuge noneho mu gikiga, we kubivuga mu kiganza. Yabivuyemo anyonyomba, atabivuguje kandi atakomeje kubivuga, mbese ahagarika kubivuga. Kandi nako na Thomas Nahimana ariko azabivamo. Ko ntabwo turaza kubireba nyuma. Yaba uwo ngo yaba Nahimana ntabwo ari abantu, ari abanyapolitike bahamye bashobora gukora ikosa ngo nyuma avuga ati naribeshye. Umuntu w'umugabo avuga ati naribeshye asaba imbabazi, ntabwo bafite iyo karibu. Nongeka ko nawe azabivamo runono. Donc rero hari Thomas Nahimana akaba n'ungu. Wa gatatu. Igice cya gatatu ni abantu baba les élites nk'uko nabyise,
ngita elite mediocre, abantu nyine indatwa za feke bakurikiye ibyo ngibyo, bakabyemera, bakabikurikira, mbese bakabiha ingufu. Yewe ndetse hari igice cya kane hakaba abantu b'indatwa nabo batabyemeye, ariko ntibagire ubutwari bwo kubigaya, bwo kugira aho bahagarara bavuge bati ibi bintu ntago tubyemera, cyangwa turacyategereje tumenye aho biganisha, bakicecekera. Ntibabigaye cyane cyane abanyapolitike, kuko muri politike le discours ni ikintu gikomeye cyane, positionnement. Iyo umunyapolitike atipositionnye ku kintu, biba bisa nkaho acyemera uko kiri, agifashe. Kino dire rien consent mu gifaransa niko bavuga ngo utagize icyo avuga nuko aba yemeye. Kino dire rien consent bivuga, no kuvuga rero yuko iya positionnement parti Nahimana imaze umwaka yose itoroshye yo kuvuga ko gushingira politike ya opposition kuri ikinyoma cyuko uwo bahanganye nawe yapfuye, bakabwira rubanda buri mugoroba, ni ikintu gikomeye cyane, ku buryo kuba abanyapolitike batareki positionnyeho byatesheje opposition nyarwanda tari Nahimana gusa, byabatesheje ibyo bita credibility mu gifaransa. Bataye agaciro cyane hagati mu gihugu, aho abanyarwanda baba bazi ko abari hanze nyine ari abantu bihangange, kubera ko mu bihugu bikomeye n'iki byose ko ari abantu bize amashuri ateye ubwoba, bazi gutekereza, bazi gusesengura, bazi kureba ikibereye koko kiza cyayobora igihugu. Abantu rero bari mu gihugu babaye disappointed, barumiwe kubona opposition yo hanze yitwara gutya umwaka wose. Byatesheje agaciro opposition nyarwanda cyane yo hanze kwa, byatesheje agaciro opposition nyarwanda yo hanze. Voilà. Ubu rero wambaza gutse baragitwara mu batu uko babitwara. Mbere yuko tugera aho ngaho, ariswe wanyemera nkakubaza akabazo Sylvestre, kuko ni ukuri kandi ukuri ntago duguca ku ruhande. Kuki wibasira abo bantu ibyo byiciro bine umaje kurondora, ariko hari abandi nabo batagize icyo bavuga cyangwa nabo banabyemeye? Aho ndashaka kugutungira gatoki societe civile, burya ntago ari abanyapolitike, nta nubwo ni abantu bagombye kubera urumuri sosiyete nyarwanda. Hari n'abaturage basanzwe nabo bashobora kuba barakurikiye abo banyapolitike, cyangwa se bagahera mu cyeragati. Kuki abo bo utabadomaho agatoki? Ndetse n'abihaye Imana tubavuge Sylvestre, uretse ko bari muri sosiyete civile, kuki abo utabavuga ukavuga ibyiciro bine gusa? Abaturage tubareke ahubwo bo banabaye victime, babaye ibitambo. Ndagira ngo bisobanure gato, kuko ibyo nabyo biri mu bintu biri grave cyane ikintu cyateje. Ntuza ingogo ya mbere yagaramye yishwe n'icyo kintu, izwi n'uwitwa Idamange, umudamu w'umurokore wabonye ibintu bivugwa n'umupadiri wihaye Imana uba hanze mu Bufaransa, mu gihugu gikaze, umunyapolitike wo mu rwego rwo hejuru, uyobora guverinoma mu buhungiro, uyobora amashyaka, none akabyemera nawe akabiroreye akabivuga. Ngira ngo urabona aho byamujyanye. Ariko uriya niwe twabonye, kuko we yakoze za YouTube, noneho
kuba ari n'umututsikazi n'umuntu nyine urumva wo muri escape byabaye ibye byarasakuje ariko ntushobora kwimagina nk'umubare w'abantu mu cyaro hirya no hino memu no mu mujyi wa Kigali basanzwe abaturage bajya nko mu kabara kavuga ati Kagame yarapfuye padiri yabivuze ubwo bakamufata akabageze kwa Gacinya bakamukubita kandoye n'agafundi undi akavuga ati ari zano ziyongera zangororera akavuga ati bigiye guhinduka Kagame yarapfuye bakaba bamujije hirya donc habaye za dega ziteye ubwoba urabyumva dega memu physique ku bantu bagafungwa bakicwa hanyuma rero akabana memu les dega politique kuba abantu bavuga bati nta mwanzi ugihari donc ubwo ndavuga umwanzi mu rwego rwa politique abantu badakunda ubutegetsi badakunda regime ya Kagame bavuze bati Kagame yarapfuye ubu ngubu ibintu bigiye guhinduka abantu bakirara bakagira bate imishinga igahagarara gutekereza bigahagarara ibintu byose urabyumva cyangwa urabibona no mu mashene yo hanze ahangaha icyo kintu gisa naho cyakwiriye abantu bose baba bavuga ngo gakondo ngo ugiye kubohozwa ngo byararangiye ngo Kagame yarapfuye ngo turi mu misi ya nyuma y'inkotanyi ibintu nk'ibyo kwa donc byakoze dega ziteye ubwoba iyindi dega rero byakoze ni credibilité opposition mu maso y'abanyamahanga abantu batari abanyarwanda biyenteresa ku Rwanda ngira ngo nawe warabyumviye Semana yego igihe Padiri Nahimana yakoraga ikiganiro mu gifaransa kuri chaîne internationale yitwa Vox Africa ifite icyicaro mu Bwongereza umunyamakuru buri kanya yaramubwiraga ati ese kandi umunyamakuru professionnel mu Cameroun avuga ati ese ufite conscience ubwenge bwawe burakumvisha yuko ibintu urimo ari grave bishobora kuzagutesha credibilité niba biramutse bigaragaye ko ubeshya urabyumva yemoje na gatanu dans la même interview donc bivuga ko ari ikintu grave noneho nyuma Nahimana aza gukora ikiganiro mu gifaransa ubwo perezida wa Conseil européen uriya ntuza Charles Michel yasuraga u Rwanda yataka Charles Michel avuga ngo mbese na Conseil européen ngo bagiye mu mupango wo gufasha agatsiko k'Ikigali guhisha urupfu rwa Kagame guhisha umurambo n'ibinyamakuru mpuzamahanga nabyo yarabyatatse ngo abo bantu bahishira urupfu bahishira umupfu ngo nabo nabafatanyacyaha yatatse CNN yari yakoresheje nyine interview Kagame byose avuga ngo zanabataka mu rukiko ibintu nk'ibyo byose ibyo rero kuva yavuze ibyo yarakoze ntihagire umurigero muri opposition umwamagana ouvertement ngo akore itangazo cyangwa mwamagane mu kiganiro runaka ni ukuvuga ngo abantu bose basa naho babyageraho ku buryo uretse no kwamagana reka tuvuge wenda batange umucyo bavuge bati ibyo bintu by'uwo mupadiri nibye mu byirengere dore twebwe nkanjye ni urugero mfashe nka Faustin Twagiramungu wabaye premier ministre dore aho mpagaze dore ngewe ambasaderi Ndagijimana uhagarariye ibuka bose rengera bose dore aho duhagaze n'abandi niko twabibona ni batize kwamagana ariko bakerekana aho bahagaze wenda no kugira ngo turangize iyo suje nagira ngo nkubwire muri uyu mwaka akantu kameze nka bira muri uyu mwaka ubwo iyo muri opposition bademobiliza abantu bavuga ko Kagame yapfuye lobira ya Kagame ntabwo yigeze iba productif nko muri uyu mwaka Paul Kagame uyu mwaka niho yakoze ibintu biteye ubwoba
yafurabye opposition asenya complètement FLN ubu ntaho byararangiye asenya za zindi zabaga muri Congo bya FDR n'iki byose ubu ntaho kibyumva asenya n'impuzamashyaka niho yakubise ntuza Rusesabagina aramuzana hariya operasite ukoba nta undi muntu ushobora kwipiro turetse Kagame niho yipirose en personne nkuko byashyimwe wenda turabigarukaho mu kanya yego mu kiganiro kuri France 24 mbo niho Kagame yateguye iriya nama ikomeye cyane nubwo abayeroporto ari kwizaba ni inama yateguwe au niveau ya presidence niwe wenyine wabyiyukaga iriya ya Coga Kagame muri mwaka niho yafashe Centrafrique arayigota babyumva ubu niwe ukontrola tout le diamant na zindi za minerais zose muri Centrafrique ku buryo yageze aho afungura ikintu kimeze nka comptoir de vente yabyo hano Anverse hano byo bita bya consulat nibyo Biruta yari yajemo ministre w'ubanye n'amahanga bushize yaje gufungura hariya Anverse muri mwaka niho Kagame yakoze operation covid burya n'ibintu biteye ubwo ukuntu yapilose wenyine iriya bya covid niwe pilotaga wenyine abikurikira akora birya bintu yakoze bya covid byatumye bavuga ngo ku isi yose ngo ni igihugu cya gatandatu ngo cyarwanyije covid ngo ni wenyine le modèle africain mu kurwanya covid ibintu nk'ibyo urabyumva ibyo bintu byose n'ibindi nibagiwe uyu mwaka niho Kagame yaranfurushije ingabo ze cyane wabonye ubundi wabonye ukuntu yirwa atanga amapeti abantu 800 magana ngahe bicika ubu abantu babikurikira hafi bemeza ko niba iriya alliance iri mu karere ya Museveni na Tshisekedi n'abarundi itabaye consistent ibi bya covid birangira neza abantu bemeza ko Kagame ashobora kuzanexa Rukivu no kuvuga niba dacunga neza bariya Museveni na hariya perezida wa Kongo Kagame ashobora kuzegeka intara y'ikivu cya Kongo akayigeka ku Rwanda ikaba igice cy'u Rwanda ikaba igice cy'u Rwanda cyangwa se ikaba independent ariko ari uyiyobora surojiro y'u Rwanda urabyumva ibyo bintu byose ari finalize muri uyu mwaka za dossier zikomeye nk'izo ngizo urabyumva ifatwa ryaba tuza kugarukaho ryaba Kabuga abantu bajyanye byose ikindi nibagiwe nuko biriya byo gufata kongera kugarura abafaransa akabashyira mu kwaha iyi dosiye ikozwe muri uyu mwaka byatangiye mbere yafunguraga Ingabire n'iki etc ariko ubu ngubu niho afinalije iyi dosiye muri uyu mwaka alors avec za conséquences zabyo kuri twebwe kuri opposition n'iki byose turaza kubireba zizagaragara mu gihe kiri imbere donc rero muri icyo gihe Kagame arimo akora ibyo ngibyo twe tuvuga ko yapfuye tukaryama tukanywa inzoga nyinshi cyane tukavuga ko gakondo igiye kubohozwa tugakora ibiganiro by'amasaha 6 buri mugoroba byo kuvuga ko byarangiye byaciyemo bon agatabo lobira ya opposition roni deja iyi positionnement Padiri Nahimana yo kuvuga Kagame yapfuye n'iki ya divise opposition cyane ku buryo muri opposition hari abemera ko yapfuye n'abatemera ko yapfuye bahanganye babaye mu abanzi urumva kandi mfite abantu bakivugana bari inshuti zanjye des amis d'enfance kubera ko navuze ko na critique Padiri Nahimana ko navuze ko amatapfa kandi hari n'abandi donc bya divise opposition cyane kwa ko Padiri Nahimana yaravuze ibyo yagize succès cyane noneho nawe ahita ashaka kubisirufaho ukasa opposition ukasa abandi ba leader yafurabye Ingabire Victoire abantu aragije aramutereza abantu
kuri ya televiziyo ye baramutuka baramwandagaza nyine yatatse Ingabire avuga ngo Ingabire ngo ahisha umurambo wa Kagame munsi y'igitanda aramwandagaza tusa urabona umuntu ya Ingabire mbese ubu bamugize fake muri opposition uriya mupadiri yafurapye ibyo byose kandi akabimufurapa Ingabire ngo ko Ingabire yavuze ati nge mbona Kagame ahari urumva arangije afurapa urya Bernard Ntaganda umuntu kamemu nawe muri vraiment opposition wisacrifié wafunzwe yagize gutembese nkabira byengana amukora ikiganiro arabufurapa n'abandi bose baramwataka urabyumva arabadiscredita ubu donc opposition yabaye complètement divisée uretse na bya bindi yuko nyine yidiscredit ubwayo itamwamagana itamagana iri opposition normale icyo ni ikintu cyabaye donc ça c'est le bilan de l'opposition muri opposition ntigeze iba divisée nk'uko imeze uyu mwaka niho byira byasenyutse bijya byanoza bya MSD byarasenyutse aranisi ntawe ukiyumva P5 kuko nabwo nubwo wenda twavuga ko ariho bikomoka ni uzi ko bari aba PDP imanzi ni muri iki gihe bavuyemo nabo nabandi basigaye ngo ari batatu RBB yari yaravutse abantu bavuga ko izamukanye gufuniki byose yesi ishwanyuka mbese uyu mwaka pandaka opposition twarimo tuvuga ko Kagame yapfuye turyamye dukora dodo Kagame yakoze ibintu byinshi cyane person active muri bila none twebwe dukora ibintu cyane kuri pasifu byo gusenyuka byo reba bingi byaba muri ngoma y'irwa baterana amagambo n'abashantare Mutega ku kibazo cya genocide y'abahutu ibyo se nabyo bijyanye n'urupfu rwa Kagame ubihuza gute no ndakubwira nemoze lobira ya Kagame muri uyu mwaka mu mwaka w'iki gihe nyine bogezaga urupfu rwe bacuruzaga urupfu rwe we yarari makora abandi bavuga bogeza urupfu rwe bogeza urupfu rwe kandi turi muri opposition nta bindi noneho bagasenyuka ko ntabwo aho kuyoka bakora force opposition bya gute opposition yabaye fragile none iranasenyuka birwa dogo wabonye nk'umwana witwa Gatebuke wagerariye ku umutware nawe uzko ari muri jiro yabira byanoza bya padiri nyine tusa yorganije imeze nk'akabari kitwa ngo umutware TV abantu bose binjiramo bakavuga ibyo bashatse nta control nta filtre noneho ukabona nk'umuntu nka Gatebuke araje avuga ati Innocent Twagiramungu n'umugambanyi bose bagahita bamwanjama nta preuve nta kibaka Innocent Twagiramungu uzi nawe kuntu ari umuntu ufite agaciro muri opposition etc bakaba baramufurapye inyuma yaho cyokora icyo twashima nuko Innocent Twagiramungu ataritse bamujandika mu cyondo yasabye droit de réponse bakamuha ijambo akagenda agasobanura bigasa nkaho bicyamye ariko bari bamugejeje aho bitagomba nkabiri babarimo donc c'est le modèle ya yisi n'ijuru bya bapadiri niki donc bene y'amashene biro byo bimeze nk'akabari cy'abantu baza bakavuga n'importe quoi umwe akinjira ashakira akasohoka akaza kugaruka bakavuga iyo niyo ngo opposition niyo opposition donc niho bakora ngo imyigaragambyo aho ngo tugiye gukora ngo imyigaragambyo ngo idamanye ngo kumutware donc ibintu bitagira strategie ubona ari ibintu bya opposition muri uyu ntigeze na rimwe iba faible weak nkuko imeze muri uyu mwaka tuvuga ko uwo yarwanyaga yapfuye
ni ibintu très grave monani ni grave ariko ndashaka kugaruka kuri cya kibazo cyanjye urabizi ukuri kuri nyine nuko nguko ntago nkureka iyo nagufashe ntago nkureka akaboko nakubajije nti kuki werekana ibyiciro bine ariko ibindi byiciro tuvuge nka societe civile ntuyitunge agatoki kuki ukingira ikibaba hanyuma none abaturage wambwe ati bo ahubwo ni ingogo yagaramye uhera ndetse kuri Damange none usubiza icyo kibazo cya societe civile urayikingira ikibaba kubera iki oya sinyikingira ikibazo societe civile ubwo nayishyiraga mu banyapolitike ko ngewe burya societe civile nayo n'abanyapolitike en fait nayo yitwaye gutyo nakubwiye none se ariko aho ngaho nugukabya Sylvestre societe civile reka nkubwire nk'umuntu wenda urambwira icyo bihagararaho nkamatata ntago akina amakarita abiri urabizi ko aharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu ni societe civile 100% kuri ngewe ahubwo nikitegerezo wavuga uti wenda abandi twadoma n'agatoki nkabandagije Imana bo bafite amaguru abiri muri societe civile no muri politique ariko nkamatata ntago ari muri societe civile kandi nawe ubona asa nkaho yaguye muri uwo mutego wizo nyigisho zo gusinziriza abantu bagendera gucuruza urupfu gusa ni enfin wenda icyo cyo ko societe civile ikora politique tukiyore ni indi débat okay ikanyivu ngo nanzi ko nabashyize mu oya nge ntago nakwemerera gerageza societe civile rero narayigaye cyane kandi nigeze no kubikora ikiganiro ngira ngo mvuga ukuntu par exemple nka biriya bintu bihaye uyu mwaka ubwo nabo ngo babonye iturufu nabyo bigiye kumara amezi nk'umunani bari muri ayo kuva ngo bavantara ngo n'abasope ngo iyo niyo clivage ngo nicyo kibazo u Rwanda rufite ibintu nk'ibyo uribuka ko nabigaye uvuga ndise se normal yuko nk'umuntu nk'amatata ibi bintu atabyamagana kandi ari ibintu biri dangereux nk'uko n'ubundi bastigmatizaga abahutu bastigmatiza abatutsi mbere hose nibi rero by'ibingiri ngo Kagame yarapfuye n'iki natangaje no kubona wa mugani wa umuntu nk'amatata umuntu nka Nkuringoma wo muri bya bindi bya nuza bya Institut Sendashonga n'abandi babandagije Imana bo bose baturama ntibagire ikintu bavuga kuri iki kintu kandi nka buri Damange akaba yarafunzwe hari akaba victime ni nyine wakoze ikiganiro cyo kwamagana biriya bya Thomas Nahimana ukuntu influence Damange akagwa muri kare akarengane abandi bose bari turamiye ariko c'est une responsabilité urabyumva c'est vraiment une responsabilité nuko imam natanga urugero kuko imam muri muslimu aramutse atanga fresh bijya byo biriya byo kwigisha proselytisme gukangurira abantu proselytisme akigisha inyigisho mbi noneho hakaboneka abantu faible babikurikira bagakora za dega responsabilité y'imamu iba ari engagé ngira ngo aho ngaho Sylvestre nkuce mu ijambo gatoya uribuka tujya duharira ndetse n'agasana dasa akavuga ati hari n'ibintu mujya muha imbaraga bidafite imbaraga tuvuga ku bya Padiri Thomas gasana dukorana mu kiganiro uko mbyumva utavuga ati uwo muntu nta ibyavuga nta mbaraga bifite nta impact bifite ku baturage nta impact bifite kuri abo bose muvuga ndumva twarabihaririyeho nubwo rero tinasubya yaribeshyaga ndumva narabonye umwanya wo kubimubwira kandi batangiye kubibona nk'ubu Padiri Nahimana icyo nari nibagiye kukivuga wabonye ko mbere abo ngabo twavuze batari bamushyigikiye ariko bagiraga ubwoba nyine batabyemera ko ntibabirwanye ariko nyuma buhoro ubona ko ahubwo noneho basigaye bari active ubasa n'ababishyigiye active kuko ubu bamuhaye mbese yabaye fréquentable bamuhaye
une certaine fréquentabilité bamugira umulideri bamwita urabona nka muri ndabi no munyamakuru nubaha akamutumira akavuga ngo nyako president w'umuhungiro ngiki byose ntamubwira ati se wagashwe ko uhemu kuvuga ngo president arapfuye kandi ahari ukabureba za degareka da donc bakamuzana abitwa bamanyinya abantu b'abanyapolitike manyinya ushatse kuvuga nde ushatse kuvuga manyinya kwa manyinya ntago tumuzi wenda ngenda muzi ariko mbashaka nukuri kukuri abantu bajya bamenya izo za jargon nukuvuga ayo mazina wenda abantu bitana gutyo ariko rubanda itabazi pardon manyinya nabivuze nuko nisuri no twamwitaga muri university na kabyiniriro mwamwise nuriya uyo mwishakwe yitwa nde wo mwishakwe ubwo ne Jeune Ndahayo Eugene Ndahayo mwishakwe komeye w'université abitwa ba Jean Paul Turashimye n'iki byose bakatumira padiri Imana bamwita bose president nyako padiri bagakora ibiganiro doko tusa na ubwe akatumira bari abamatata bakajya ku isi n'ijuru naho twagera mu Faustin jo yamutumiye bavuze ngo araza niba yarasingizi ariko doko ari ikintu muri opposition ubona ko padiri Imana nubwo bwose yakoze biriya bintu bavuga ko atari grave noneho bakamwaduba bakamuranda fréquentable ibyo bintu nge mbona ari grave cyane ni grave ubwo noneho bose abanyapolitike societe civile rubanda rwa giseseka abo wavuze yuko babaye ahubwo ibitambo bikomeye cyane tunza gatoki kuri Damange n'abandi hari n'abandi babaye ibitambo hanyuma noneho werekana n'abanyamakuru werekana inzego zose none reka rero dufata kandi kabazo gashamikiye nshaka kukubaza noneho ko yigaragaje i Paris urasanga barasigara he abo bantu bose ibyo baza gukora eja padiri Imana ni uzabitangira azakora nkuko yatatse Louis Michel Charles Michel Charles Michel ni ubwo atari president w'igihugu yabaye premier ministre w'Ubirigi ubungu bategeka l'Union européenne Conseil européen yakamwatatse avuga ko n'ubu rero sintabwo byantangaza yatatse na Macron nyine agakora ikiganiro avuga ko Emmanuel Macron ari mu mupango wo guhisha umurambo wa Kagame yuko yakiriye umuntu wambaye maske usa na Kagame abizi kugira ngo agumyeyo by'abanyarwanda no kuri ziriya televiziyo France 24 nawe akavuga yuko bakinnye uwo mukino ndetse na RFI bakoranye ikiganiro tugiye gusesengura mu kanya nabo bose akaba yabashyira muri abo bantu nyine bahishira urupfu rwa Kagame akavuga ati nabafatanya guhisha umurambo wa Kagame urabitekereza koko none se France 24 iruta CNN ko yabivuze kuri CNN akavuga ko azana irego bikirego turagitegereje noneho rero reka tureba abandi uretse se Padiri Thomas nyine abo bandi bo noneho bamugiye inyuma ibyo nakwita manipulation psychologique de la psychologie sociale de la masse abo bose abanyapolitike urumva nibyo nakora incamake nkavuga nti bagiye inyuma ye kubera yuko yashoboye kubigarurira yigarurira imitima yabo yigarurira ubwenge bwa yigarurira imitekerereze yabo abumvisha yuko ko ari byo ari abo banyapolitike bavuga ngo n'abanyapolitike ari abo societe civile ari abo ba rubanda rwa giseseka bo barasigara hehe noneho nkeka yuko byo nabo se ubwo arongera iyo manipulation psychosociale arayikorana none bagomeze bamwemere cyangwa barakomeza bamwemere kuko mediocrité yatumye bamwemera ntabwo yahindutse kuba bari mediocre yagiye n'ubu baracyari ibyo azavuga bazabyemera zongera boransiyo deba kuvuga ngo koko Macron mbese we azatanga loton noneho bakurikire c'est tout
nuko bizagiye rero akabazo k'amatsiko Sylvestre, kuko hari abantu ukunda gukoresha iryo jambo ngo mediocrité politique y'abanyapolitike n'iki cyangwa n'ibyo bya société civile. Wakubwira nzi ko uzi ikinyarwanda cyane kandi ndabizi, mediocrité nubwo abantu babifata nabi burya ntago ari ijambo ribi, nuko wakubwira ngo dushakire nk'imvugo y'ikinyarwanda babyumve mu kinyarwanda ushaka kubabwiramo, ni nk'iyi. Abenshi babifata nk'igitutsi ariko ntago ari igitutsi. Oya, niyo byaba ari ijambo rikarakteriza ikintu kibi, uvuze ko nyir'urugo yapfuye si ubumwishe. Donc ni kina mediocre, ubwo ni mediocre. Mediocre bivuga navuze en fait muri ya texte nanditse mu gifaransa navuga ko l'élite rwandaise indatwa nyarwanda turi mediocre. Nashaka no kuvuga ngo nawe urumva ko wishyiragamo. Yishyiragamo nabikozeho n'ikiganiro gikomeye mu kinyarwanda kiri ku ishami yanjye mvuga ko nakise ngo Padiri Nahimana n'amadebe nyarwanda. Rero iryo jambo amadebe ni Padiri Nahimana warizanye, kuko iyo texte yari isomye avuga ngo mediocre itavango ngo yatwise twese amadebe. Rero bitanumva amaye ijambo ryiza rya traduction. Kandi debe iyo barikomanzeho rirasakuza, ryakwitura hasi nabwo rigasakuza, ariko iyo riri mu busa. Dufite narabyanditse muri iyo texte nsobanura, ariko twazabikora ikindi kiganiro. Kuri amadebe n'icyatumye tuba amadebe, aho la jeunesse yabyo aho bituruka tusa. Ariko franchement donc no kuvuga ngo nta bushishozi, turabaswa kandi tukiyemera, turakurikira dukurikira butama byose. Twirinda gutekereza, wagira ngo gutekereza birabujijwe nyine mu banyabwenge bacu. Donc ni ibintu biteye kwiheba, ni ibintu biteye noneho Sylvestre, rero ibyo bintu nyine byo kwirinda gutekereza, byo kwishyira mu kiruhuko cyo gutekereza, ngiye ntabwo ari byo nshaka, kandi kereka cyo gukora igihe nzaba narwaye muzamenye ko nzajya muri icyo kiruhuko, muzacyokora muzambe bugufi mujye munyigisha noneho kongera gutekereza, wenda bishobora kongera kugaruka. Iyo umuntu yageze muri icyo kigero hari indwara zibaho, ariko bakamufasha kandi akongera akagaruka mu gutekereza. Ndagira ngo rero dutekereze noneho dusesengure iyi uruzinduko rwa Paul Kagame. Reka mbere yuko twinjira ku kiganiro yakoranye na France 24 bafatanyije na RFI, mbanze nkubaze, uru ruzinduko urabona rurazanira iki u Rwanda? Uruzinduko ntacyo ruzana u Rwanda, rurakizanira regime, urabyumva? Kuko nkuko mpora mbivuga, iriya regime ndungo y'inkotanyi, ingoma iyoboye igihugu, FPR inkotanyi, iriya ngoma y'inkotanyi na vraiment kuva yatangira n'abantu bubaka ingoma yabo, ntabwo wavuga ko bubaka u Rwanda. Wenda igihe kizagera bubaka u Rwanda nibamara kwizera neza ko ingoma ikomeye bihagije. Ariko ubundi ibyo bamaze imyaka 27 ni ukubaka ingoma, bakayiha ingufu, bakayidanangira. Ubu rero kubera ko Ubufaransa ibingibi wenda byaba birebire, ariko reko mbivuye ijambo rimwe. D'abord ntabwo ari abanyarwanda barimo begera Abafaransa, urabyumva? Ntabwo ari regime ya Kagame irimo yegera Abafaransa, ni Abafaransa begereye regime ingoma ya Kagame. Ibyo bakaba bimaze imyaka, twabara nk'imyaka kuva mbese Macron, kuva Sarkozy ari ku butegetsi. Nyuma hajemo akantu gasa na kijima, ntabwo ari umwijima ariko byabaye nka pause, ikiruhuko gito ku ngoma ya François Hollande.
Sarkozy yari yatangiye kwegereza regime ya Kagame, François Hollande araza ababikarumyeho gato, none avuye wagiyeho Macron rongera arabirolansa. N'abafaransa bari kuza, abafaransa bari kuza, nibo bari kuza, ariko bari kuza mbese mu karere. Kubera ko bazi ko Kagame ari umuntu ushyigikiwe na Israel cyane cyane, évidemment nabwo nyine na za lobby z'Abayahudi muri Amerika no hirya no hino ku isi, kubera umushinga wa Israel ifite hariya. Abafaransa baza biyapuya nyine kuri Kagame, ariko ntabwo ari Kagame gusa, kuko abafaransa uzi ko bari no mu Buganda. Mbese abafaransa bari kugaruka mu karere, gushaka kugarukana ingufu mu karere, noneho bakiyapuya kuri abo bita les hommes forts bo mu karere, abantu bafite abaperezida bafite ingufu, ni ukuvuga Museveni na Kagame. Urabyumva? Abafaransa ubungubu nibo uzi ko aribo bantrena les forces spéciales za Uganda hashize imyaka ingahe, nibo exploita petroli yo muri Uganda, muri cya kiyaga cya La Carbère muri ya zone. Donc bari hariya, urabyumva? Baragarutse. Ibyo rero uruzinduko rwa Kagame n'ibindi byose bimaze iminsi biba bya mushiki wabo, ibiki byose gufungura Ingabire, tusa biri muri perspective y'ukugaruka kw'abafaransa, nabyo kandi bikaba byenscriva muri kandi tujya tuvuga bya géopolitique internationale, ko wenda ntabwo byo turi bigarukaho cyane. Donc rero gusubiza icyo warumbaje, runo ruzinduko rwa Kagame ruzanakurikirwa n'urwa Macron mu minsi iri imbere ejo bundi, byose biri muri iyo perspective. Kagame nawe ntashobora kwibuza abafaransa, kuko azi neza yuko bari kugarukana ingufu, kandi babikora abanyamerika nabo babyemera, babyumvikanyeho. Urumva? Doko abanyamerika barashaka kuba bagiye mu bindi, guhangana n'Ubushinwa hariya muri Asie du Sud-Est, Sud-Est asiatique, kujya guhangana n'Abarusi hariya hafi ya Turukiya muri ya zone Moyen-Orient byose. Mbese intambara y'ubutita yaragarutse, ubwo bigarutse nka mbere, ko n'ubundi mu ntambara y'ubutita ya kera abafaransa niho bari bafite ingufu mu karere iwacu, ariko basutreta iby'abanyamerika, babyumvikana ibyo byose. Urabyumva? Donc rero Kagame yagize imana, wenda sinzi uko bizarangira, ariko tukakugeza ubu urabona ko niwe ubyungukiramo na FPR. Icyashobokaga byari uko abafaransa bagaruka bavuga bati reka dukubiti iyi ngoma, dushyiraho ingoma dushaka noneho yindi, kuko mbese n'ubundi byagenze cya gihe abanyamerika bagaruka mu karere bagakubita Habyarimana bakazana inkotanyi. Ariko na Mobutu Kagame yagize chance yuko bavuga bati nta kibazo turakorana nawe. Voilà, niba ari chance, niba nawe ari uko ari umustratege wenda yabyantisipye, ntabwo icyo ni ikindi kibazo. Voilà. None akandi kabazo gashamikiyeho tujye noneho gusesengura disikuru yavugiye kuri France 24 na RFI. Akandi kabazo gashamikiyeho, ese runo ruzinduko rwa Paul Kagame ipari mu Fransa hari icyo ruzanira Macron, ndavuga Macron ku giti cye, kuko ubu ari mu mwaka amatora amwugarije, hari icyo bimuzanira, no kuvuga kapitali, no kuvuga hari inkunga bimwongereraho mu bayoboke, mu kuvuga ngo wenda yatsuye ibingi gutya na gutya ku buryo bizamuhesha amajwi? None wata icyo bizamumarira, d'abord bizamuha gushyigikira le soutien, le soutien d'Israël, urumva? Donc Macron biriya yaprosha n'u Rwanda bizamuha
gushyigikirwa na lobby y'abayahudi iba mu Faransa ikomeye ishyigikiye Kagame. Ibyo ndumva bizwi, ntabwo ari ibanga. Ku buryo bizamwongerera electora, bizamwongerera amahirwe mu gutora. Hari iyo lobby y'abayahudi, epi hari lobby y'amafaranga y'abantu b'Abafaransa baba milliardaire bashaka investisa hariya mu karere, muri Congo, muri Uganda, ahantu hose hariya mu karere, cyane cyane muri Congo, urumva Eastern Congo, urumva bari bitwa ba Bolloré, bari hariya mu Rwanda deja bagiye lo milliardaire Bolloré, uramubona bawundi controla business muri Afrika de l'Ouest hose Abafaransa bari, ubu yaje mu Rwanda agira ngo urabizi. Ubu niwe ntazo ariko hari n'abandi benshi cyane. Ni ukuvuga bazishimira yuko yafunguriye amarembo, yuko babonye business bazakora muri kariya gace, ku buryo bazamushyigikira, bazinfluence abatora, bakavuga bati uriya muntu ariko arafungutse, ahubwo aradufungurira amarembo, aratuzanira ibyiza, ku buryo bishobora guhindura, wenda hakiyongeraho abamutorera icyo ngicyo. Abamutora, abaturage bo ntibatora nkuko njya mbivuga, nayo ni indi debate. Abaturage ntibatora, donc les minorités agissantes nizo zinfluence abaturage bakashyiramo ibipapuro muri za urne. Donc deja amafaranga abo ba milliardaire bazamuha gufinansa amatora ye. Uretse n'aba milliardaire, Kagame ubwe buriya igisanduku yagiye yikoreye cy'amayero cyo gufinansa kampanye ya Macron ya Musigari kiteye ubwo, kuko Kagame numwe mu ba miliyoneri ba mbere ku isi, urabyumva, n'ibindi. Donc nuko nguko niyo nyungu abafite, kuko abari afite abantu ba president ngubu twinjiye muri diplomasi y'amafaranga, diplomasi des multinationales. Urara limite burya za guverinoma nkaho zigira ingufu cyane. Abanyamafaranga nibo ubu ngubu bakora diplomasi y'isi, le capitalisme. Tuvuga buriya nka Facebook ibwiye perezida wa Amerika iti turashaka ko ushyikiye mu dictateur runaka uwo muri Zimbabwe cyangwa iki, nako kanya urabyumva, iyo bati dufite intere hariya. Bolloré abwiye guverinoma français akavuga ati mfite za intere nga muri Congo, ntimudestabilize l'ordre ihari, kuko kugeza ubu nibyo binyaranja hariya, ntabwo bashobora kuyidestabiliza. Niko ngo bisigaye imeze, urabyumva. Donc rero je pense que la diplomatie hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa ni diplomasi ya business y'amafaranga yo mu karere, kuko no Congo, Eastern Congo, burya umutungo nka 80% wa Congo urya bavuga uteye ubwoba n'iki byose uri hariya muri iriya region ya Eastern Congo na Ituri, Kivu, hariya kugera za Kisangani na za Lubumbashi. Voilà. None aho ngaho kandi u Rwanda ruhafite influence ikomeye cyane kurusha n'ukuntu abantu babizi, urabyumva. Oui. Reka rero twicume nu kuganira nyine ukuri kukuri ntago guca ku ruhande, noneho tugiye guserengura ibyo nita guserengura no gusesengura disikuru, no kuvuga amagambo Paul Kagame yavugiye kuri radio televiziyo, kuri televiziyo France 24, hanyuma noneho no kuri radio RFI, ariko yagaragaye kuri radio, kuri televiziyo 24, uretse ko bari bafatanyije n'ubufatanye muri na RFI. Akabazo ka mbere ngiye kuheraho kuri wowe, kuki buriya bahisemo nka France 24 na RFI, ntibibere kuri TV5 Monde, ntibibere kuri France 2, ntibibere kuri TF? Urabitekerezaho iki? Kandi France 2
na TV5 Monde ni navuga ko ari nka televiziyo publique, ni kuvuga ibitangazamakuru bya leta y'Ubufaransa, ariko byagiye noneho ku yindi televiziyo 24. Attention, en fait, je vous dis quoi ebyiri na ziri kumwe na France 24 na RFI, nabyo ni bya leta y'Ubufaransa. France 24 na RFI ni kimwe na TV5 Monde ni za media zashyizweho n'Ubufaransa comme une puissance hégémonique zo kuprojeta la puissance de la France dans le monde. Urabyumva? Donc ariko buriya ntago bazanye TV5 Monde, ariko en général kenshi RFI iyo na France 24 bakunda gukora ibintu en commun bafatanije. Surtout bira byo ku interview abantu les grandes personnalités. Ariko rero nabo nyine iriya media intervenyeho sont des médias za leta y'Ubufaransa. Ibyo ndabyemera, ni za leta y'Ubufaransa, ariko ntago zifite mu Bufaransa cyangwa se muri ibi bihugu cyane cyane by'Iburayi ntago zifite audience, no kuvuga abazikurikira benshi cyane bafite amamuko bari hano muri ibi bihugu. Ntago ari kimwe nkuko RFI urabizi ko igenewe mpuzamahanga, hanyuma noneho na France 24 yavutse na nyuma tubivuge nayo igenewe mpuzamahanga. Kuba ari byo bagize si ubundi buryo bwo kwerekana yuko cyambere nge ntekerezaho n'ukuri kukuri, kandi nuko mbyumva, ni umunyamahanga, hanyuma noneho aya ma televiziyo ni radio bikurikirwa n'abanyamahanga benshi. Ntabwo ari n'uburyo bwo kukurura nyine ba banyamahanga, sinzi niba wenda bijyana mu nyungu za Macron cyangwa se za Kagame, akaba ariho umuntu yashakishiriza n'igisubizo kurusha yuko byaba kuri France 2 cyangwa TV5 Monde. Bon, déjà TV5 Monde wenda yo nayo ni une chaîne internationale, ariko destiné au tiers monde nayo. Ibyo uvuga nibyo. En fait, ikintu tugomba kumenya nuko burya l'Afrique burya ntago yenteresa cyane umuturage usanzwe w'Umufaransa. Non, vraiment pas. Ntabwo Afrika yenteresa Abafaransa cyane. Afrika yenteresa za milieu, mais c'est un milieu udutsiko tw'abantu cyane cyane nyine les businessmen, abantu bari muri le business aussi de l'humanitaire, ko l'humanitaire burya nawe c'est un business, urabyumva, b'Abafaransa. Donc biyenteresa bafite za intérêt hariya muri Afrika. Abo rero ntabwo ari benshi, c'est une niche, donc ni abantu bakeya. Niyo mpamvu rero baba babishyize hariya, kuko RFI na France 24 zo zikurikirwa cyane en Afrique. Urumva baba babishyize hariya, niyo mpamvu. Parce que France 2 ufuze nka interview ya Kagame kuri France 2, audience mu Bufaransa abantu bayireba ni bangahise, ni bake cyane. Ça n'intéresse pas umuturage moyen w'Umufaransa kwa. Ni uburyo bwo buriya se ndakarangirizaho tujya noneho guserengura ni uguca mu duce nge nibutsa hari abajya bambwira ngo vuga ikinyarwanda gikomeye. Guserengura ni ugufata uduce hanyuma noneho ukadusesengura. Turaserengura tuze gusesengura. Wavuga ngo noneho buriya ni publicité bamukoreye, ni ukumwogeza, bamuhaye urubuga rwo kwiyogeza, banamwogeza nawe ubwabo, ku buryo noneho nge mbibona no mu yindi shusho nkavuga nti wenda barashaka no kumwerekana yuko ari igihangange cya Afurika, nk'uko tujya tuvuga ngo hari abazaba abaperezida bazaba intwari za Afurika. Ntago byo iyo shusho wenda ariyo barashaka no kwerekana. Ibyo byatangiye cyangwa akaba yaratanzemo n'amafaranga kugira ngo nawe abone aho ngaho nyine azagaragare, Abanyafurika bose bamufate nk'icyitegererezo.
n'amafaranga barayatanga kuko ibihugu byose biba bifite budget ya communication ya publicité yo kwigurisha. Amafaranga barayatanga hariya muri biriya binyamakuru ruva ibyo bizwi. C'est pas ça. Nkeka ko icyo nzi nuko nawe urabizi, guhera kuva Museveni yatsinda intambara mu Bugande, nyuma d'abafure hajeho wa mu Ethiopien undi nawe wahagurutse ngo yiga muri université, noneho nyuma bakajyana n'abahungu bakeya ngo bagakora intambara no bagafata Ethiopia. Uziko Museveni nawe bubatse iyo mite bavuga ko nawe ngo yahagurukije abahungu 27 barimo n'uriya Kagame etc. ngo nyuma bagafata igihugu, hanyuma Kagame nawe baza kubaka ya mite. Kuva icyo gihe abitwa ba Tony Blair, abitwa ba Bill Gates, Bill Clinton n'abandi bantu bose mu Faransa, ba Bernard Kouchner n'abandi gutyo bubatse mite yo kuvuga ngo havutse ngo aba president bashyashya abanyafrika ngo ba visionnaire africain. Bavuga president wongo Ethiopia na Museveni na Kagame ngo naba president bareba kure cyane ijisho rya Afrika. Noneho ashyirwaho za moyens zikomeye cyane, ubushobozi bwinshi cyane bwo kubakorera kubaka iyo image yabo. Umva ibyo rero, kandi abo bose ko ari batatu bose ngira ngo nongere nibutse ko bari pro Israel. Nicyo kintu bahuriyeho. Ethiopia, Uganda, Rwanda n'abantu nyine pro Israel cyane. Rero aba president ko ari batatu bubakiwe iyo image. Ibyo rero nibyo bigikomeza niyo perspective tukirimo. Evidemment Museveni yageze aho aza kugira akantu kameze nka faiblesse, niba ari umusaza simbizi, asa n'ubaye eclipse gatoya. Kagame ashobora no kuba wenda haravutsemo ikibazo cyo kumva nyine uriya musore Kagame ashaka kumurenga, hanyuma noneho hakabamo ikintu cyo guhangana ntabashe kubikontorora ngo agume ku murongo yarariho. Donc sinzi niba ari uko Museveni yashaje, niba ari uko zibiri muri za strategie zayo ma puissance na Israel tusa, ariko tuzi ko mu myaka yashize kugeza ubu Kagame yaje gusuplanta Museveni. Abari we ujya imbere ku buryo muri Afrika yose ujya wumva niwe n'umugine arakubwira ati Kagame wamuduha akadutegeka, ora n'umukamera natindi uriya niwe wategeka Afrika, ibiki byose hano hose ngira ngo urabyumva. Ntabwo ari ibintu biba byarikoze, ni ibintu byubatswe neza. Iyo image ya Kagame ubu nuko ihagaze. Je pense que nabiri aba bakoze nyine, urabona hariya mu Faransa batumiye Kagame wa president batumiye ibihugu 30. Sinzi umubare wa president baje, ariko urabona Kagame niwe la vedette. Ni la vedette William nama bazira nama. Voilà. Je pense ko ari byo. Hanyuma hari ikindi twanakwibutsa yuko nubwo bavuze abo ba president batatu Kaguta, Kagame, hanyuma n'uwo mu president wo muri Ethiopia, abo bose uko wabavuze ntabicanyi, n'abantu ba mafia, n'abantu bashyize imbere inyungu z'amafaranga. Twibutse muri urwo rwego yuko Bernard Kouchner yagaragaye muri documentaire yerekana ukuntu muri biriya bihugu byo mu Rwanda, muri Uganda, aho hose akoresha gucuruza imyanya y'ubugingo bw'abantu bakimara kwitaba Imana cyangwa bishe gutya babasogose, akagenda akayigurisha mu bihugu cyane cyane by'Abarabu. Iyo ni documentaire ihari, ntago ari byo mpimba. Abo bose rero bakoresha
mafia. Muribuka Paul Kagame ukuntu yakiriye, yavuze ngo ni impuhwe, akajya gufata impunzi zari muri Misiri akazijyana mu Rwanda. Muribuka ibyo amaje iminsi gukora ashaka ndetse no kwakira ngo iziri muri Denmark ngo zize zisaba ubuhungiro mu Rwanda. Muribuka documentaire zagaragaye bava mu Rwanda, abo bose bagiye bakira, hanyuma noneho bakambuka bajya muri Uganda, ubundi bikaburirwa irengero. Ni business rero ititaye ku gaciro k'umuntu. Ibyo ngibyo babihuriyeho n'uriya ndetse wo muri Ethiopia. Reka Silvestre, noneho tugiye noneho gusesengura, turabanza duserengure, hanyuma tuze gusesengura. Duserengure noneho no kuvuga ducemo imirwi kuri iriya disikuru Paul Kagame yavugiye kuri France 24, hanyuma noneho bafatanyije na RFI. Kuri wowe, mbere yuko tugera kuri France 24, hari n'ahandi yavugiye disikuru. Iyo disikuru waba wayikurikiye ngo utubwire igikubiyemo, hanyuma tujye noneho guserengura, dusesengure n'ibyabereye kuri 24? Reka tubijyane hamwe. Birajyanye hari nabonye akadisikuru abantu banyoreje k'umuntu umwe n'iminota 26. Yego, amasogonda, aho Paul Kagame yaterivunye mu nama yerekeye Sudani nawe yabaye ko mfite hariya ibintu byabereye Paris bizaba uyu munsi n'ejo. Ni inama kuri Sudani, hanyuma akaba n'inama kuzahura ubukungu bw'ibihugu bya Afurika nyuma ya Covid. Izo nama zombi rero zatumiramo ibihugu 30. Mu nama rero ya Sudani uyu munsi Paul Kagame yaterivunye, nawe yari yabaye umuvedete, yabaye umustar bitewe n'ibyo yavuze. Donc yaba rero muri iyo nama ya Sudani, yaba no muri ya conference, muri ya interview yatanze i France 24 muri kiriya kiganiro. Yego, Paul Kagame ikintu gitransparence kigaragara nuko ari hariya mu Faransa nk'umwamuganje. Urabona afite ikintu bita ari muri mode confidence, cyo kwizera, ubona kiregigika. Mbese ari hariya nk'uko mbese Netanyahu yaba ari hariya. Ntushobora no kumenya ko ari umuperezida w'umwirabura. Urabyumva? Waje mu Faransa. Donc vraiment ni ibintu impressionnant. Ntabwo ndabona umuperezida n'umwe muri Afrika umwirabura cyane uzamumwa namwe hariya mu Faransa ari afite ikintu cyo kwizera kigeze hariya. Hariya rero muri ya nama ya Sudani par exemple, ako kantu nyine karimo karasirikira, karimo gukwirakwira amashirite y'ubwoba Abanyafurika bose. Kavuga ngo iki mu ncamake abadukurikiye? Ngubu tuba twaje hano gukora iki? Urabyumva? Niko yavuze kwa. Ati kubona ati mu Simba n'ubyo twaje gukora hano mu Faransa, aturetse kuza kwifotoza, tukifotoza tukavuga ibigambo bitazagira inkurikize, tukazataha. Ati kandi ibibazo byacu byo muri Afrika tugomba kubikemura iwacu, tukabyaddressinga twebwe. Urabyumva? Donc bene za disikuru tutamenyereye tuzeruka mu myaka ya za 50 tujyanye muri za independence, aho hari hakiri abantu baba revolutionnaire naïf Abanyafurika ba Lumumba, abitwa ba Kwame Nkrumah. Urabyumva? Abitwa ba Nuza wa Mugine wigeze gufrapa de Gaulle yitwa urabyumva? Niho tubiheruka ibyo. No ku gihe cya Sankara, wa muhungu witwaga Sankara muri Volta yahindutse Burkina Faso. Aho Kagame akaza hariya akatona nk'iyo disikuru. Urumva? Abanyafurika bose, abaperezida bahariya n'abandi bose bakoma amashyi, c'est pas possible. On the case of Boko Haram, or you can use that for many other cases. For me, when I'm watching on television and I find our leaders who should have been working together all along to address these problems that commonly affect their countries, wait until they are invited to go to Europe
sit there and just, it's like they are made to sit down and address their problems. Why does anybody wait for that? What image does it even give about us, about Africa? In fact, the image it gives is that we are not there to even address these problems. We are there for a photo opportunity. We are happy to sit there in Paris with the President of France and address and just talk about addressing problems. It doesn't make sense that our leaders cannot get themselves together to address problems affecting our people. It doesn't make sense. Abanyafrika bose abaperezida bahariye n'abandi bose bakoma amashyi bate pas possible. Yagwa bibonye. Nabibonye. Rero muri conference rero muri kiganiro cya France. Reka tubanze dutinda aho gatoya nubwo bamubajije ibibazo byinshi. Reka tubanze dutinda aho ngaho ariko bamubajije Silvestre wambabare tugatinda kuri iyo ngingo ya mbere gato cyane turihuta. Ibyo bintu yavuze Paul Kagame buriya ntabwo ari ukwikontrodiza, ntabwo ari ukwivuguruza, avuga ngo tuba twaje gukora iki. Kuki niba yemera yuko koko ibyo bibazo bya Afrika byagombye kwigirwa muri Afrika, kandi nanjye niko mbyemera, we yaje gukora iki ko cyatababwiye ati ntago nshobora kuza? Icyo ni ikibazo cya mbere nkubajije. Ese kwishyira hejuru kandi nawe ari muri abo bantu nyine binkoma amashyi, reka mbivuge mu magambo yabyo. Hanyuma noneho kuba ngo iyi nama ari ukuzahura ubukungu bwa Afrika. Ubukungu bwa Afrika koko bugomba kuzahurirwa i Paris cyangwa i Londres cyangwa muri Amerika? Ibibazo bibiri. Justement hariya nonyine Kagame nabo nyine abari inyuma ye babera akaga. Buriya ntabwo ari muri biriya gusa. Kagame hari tour de magie, donc tour de magie mbese ubugeni afite magie y'abanyarwanda basigaye yagezeho iteye ubwoba yo kuba ari umuntu, niwe muntu wa mbere proxy w'aba imperialiste muri Afrika. Ni ukuvuga umuntu ubahagarariye imperialiste matsi bihugu n'iki ubahagarariye hariya userva interest zabo, ariko amemuta yabashije kwereka abanyafrika bose yuko ari umupanafricain, yuko akunda Afrika kurusha abandi bose. Ko akunda Afrika cyane kandi ko asuzugura bano bazungu nyine biteye ubwoba yuko ari abantu bashenzi cyane. N'umuntu wabashe gukalibura discours ye no gukalibura imyitwarire ye ku buryo iyo illusion d'optique ihora ibaho. Kandi ibyo si we wabikoze, ndo Kagame ntabwo ari umujeni de la communication. Biragaragara ko za ekipe zimukocaze, donc zamushyize hariya kugira ngo nyine akore, arizo za construction image. Iyo image extrêmement ambiguë, urumva yuko donc n'umuntu uri hariya gukora abanyafrika wafashe u Rwanda arupozisiona comme une plateforme y'abamatsibugu yo kwita cyane cyane akarere no kwinjira muri Afrika muri rusange. Ariko ame mutabita kubaka image ye y'umuntu umupanafricain. Niyo mpamvu bamureka agakora ze discours zo kubataka ntibagire icyo bamutwara. Ariko n'abanyafrika nabo bakamukomera mu mashyi, bya bindi byo gukoma mu mashyi buhumye. Ko wabonye ukuntu bakomye mu mashyi cyane? Kubera ko bari nyine ni image yubatse neza ku buryo yabashe gutrompa abanyafrika cyane. Urumva
iyo image trompa abanyafurika cyane pourtant ibintu byose akora. Donc la manipulation de la psychologie des masses. Ibyo yagezeho kandi nyeka ko ari coaching nyine ikorwa nabo barya bose bato. Erega none se wari n'undi mu president muri Afrika nigeze no kuvuga mu kiganiro kimwe nakoze hano. Mu president muri Afrika ufite groupe y'abajyanama b'abazungu gusa n'abanyamahanga b'ibikonyozi kandi bamugira inama kandi bahembwa ari nuza institutionnalisé quoi. C'est un bureau. Oui. Noneho rero bakora strategie zose kuko bakeneye ko Kagame aguma akagirira image yo muri Afrika mu panafricain. Awi atayifite abanyafrika bamwamagana bakamurwanya ugasanga bibaye contre-productif nyine kubanya. Birumvikanye bigendera ku bujiji bw'abanyafrika bya bindi byo kuba inkoma amashyi byo kwishyira mu kiruhuko cyo gutekereza cyo kureba kure hanyuma bagakoma mu mashyi n'ibintu nyine nk'iriya disikuru yavuze ni disikuru bagombye kumubaza habuzemo n'umwe usohoka ati kutuhamagarira twaje gukora iki we waje gukora iki ni ikintu abantu bagombye gufunguka. None turebe noneho imirongo migari rero kuri iriya ikiganiro mu kiganiro ikiganiro nacyo yakoranye na France 24 urabona cyescriva nacyo muri iyo news en fait wabonaga ari muri mode confidence limite yari nko muri mode manfoutiste yoko vraiment urabona bamubajije donc ntabwo yari bon ubundi abadictateurs b'abanyafrika babirabura iyo baje muza televiziyo nka ziriya baba bari kuri defensive muri mode defensive kwidefanda cyane ko nawe bamwubaje ibibazo bideranje ikibazo cyerekeye par exemple iriya gusubirana n'abafaransa kandi yarafurata imyaka 27 unahinduye ikote ko musaba baramaza batse ko muri 2014 wavuze ngo abafaransa ngo bagize uruhare rukomeye mu byatubayeho mu Rwanda n'abicanyi. Iyo novuze ko baparticipe muri genocide directement. Atuno n'abarahindutse ngere rero ubwo niyatanaga ko yidafana n'abandi president akavuga ati ni kirya gihe byari bigishyushye nanjye ntari nafungura amaso ubu narabyumvise reka da yavuze ati no ati n'ubu ati kirya gihe nibyo natekerezaga nkanjye ngewe opinion personnelle ati n'ubu ndetse nshobora kuba aribyo ngitekereza ariko ziriya bariya bakoze za raporo ati ce sont des groupes indépendants zakoze amaraporo ati je m'enfiasa urabyumva donc ibintu tukira aho ngaho banamubaje bati ibihugu nk'Ububirigi bwasabye imbabazi n'abandi basaba imbabazi Ubufaransa kugeza ubu ngubu ntabwo bwigeze busaba imbabazi urifuza yuko bwasaba imbabazi igisubizo yatanze wacyumvise wanyuramo abanyarwanda badukurikiye yavuze ati ati abafaransa ati bazabikora uko babyumva gukora bazisabye ntabwo byanderanje ntabwo byangwa nabi iyo ubona doko mbese wa muntu wari mafuti bamubaza ikibazo bagiye muzi ibibazo doko compliqué kazo kamwe mu bimushyira difficulté ikibazo cya Rusesabagina avuga bati kuba waramukidinapye ati bituma abantu bose bibaza même les Américains n'ababirigi n'abaki isi yose yibaza niba azacibwa urubanza bikurikije nyine amategeko n'iki ubwo naho yatandaga ko ari yagisa nk'abandi president b'Abanyafrika ko yari kwidefanda akavuga ati gute twaramukidinapye atari kose niba twaramukidinapye ko twashoboraga no kumwica nitumwerekane ati niba twara nkuko mbese Abanyamerika bishe Ben Laden
Ben Laden ati twebwe twaramwerekanye kugira ngo umuntu kubera ko twifuza ko agira ubutabera n'iki byose kada yanze kwirwa ajya no muri ibyo bimunaniza avuga ngo ngibyo ngibyo ibyo se ni ibiki ngo mwebwe ngo ntabwo twebwe dushinzwe kubashimisha ngo hari n'abandi bafashwe ngo bamushinja ibintu bikomeye ngo urumva rero ngo ibyo ngibyo ntabwo ari byo mwari mukuriye kumbaza ariko banazero cyane no Kizito nawe namushoza yasubije nabyo nkuko nabwo Kizito yatanaye ko avuga ati se niba twarashaka kumwica kuki twagombye kumujyana muri police tukanavuga ko tumufite muri police yuko afashwe ati yo tumwiceho twamufasha ngo mu mashyamba ariko dutinde gatoya cyane none no ku bya Kizito banamubaje bati ese ko abantu bifuje ankete no kuvuga amapereza yigenga wowe uhagaze hehe ushyigikiye ko habaho amapereza yigenga nabyo biteye twatse ibyo byose nyine aravuga ati ibyo ntago ntibibare wala ese muri make n'ibyo kuri Kongo reka tugere vuba wenda yego donc kuri Kongo rero naho nyine confidence y'ibirite ubwoba hariya bintu bamubaje kuri Kongo sitople ngo l'intervention muri Kongo bavuga ati abasirikare bari muri Kongo niba perezida w'umunyafrika umwirabura yabonye utinyu akajya hariya akavuga ngo mission des nations imaze imyaka 24 ngo nicyuka ati niba muvuga ko tujyayo ubwo tukaba tujya tukajagata nuko abo bantu kandi bahari nuko ntacyo bamaze aranavuga ati dare ntituri ati turamutse turiyo tugiyeyo nyakujya ati ikibazo twebwe ati twahita tugikemura ntabwo twabana bari abashinzi banashyuza byo donc toujours muri mode de confidence aho kujya mukwege naho urabona kame mukwege n'amapingi mukwege n'amapingi mukwege n'umuntu kamemu une personne tobonye prix Nobel de la paix n'umuntu uteye ubwoba ntago ari umuntu ariko wabonye bamumubwira ukuntu yamuvuze nkuko yavuga Rusesabagina cyangwa yavuga Sankara abantu uriya ngo n'umuntu ngo bamuhaye prix Nobel ngo kugira ngo abone uko bamukoresha ngo nabayimuhaye ngo hari ibice byinshi ngo bivuga yuko atarayikwiriye n'iki byose ndetse abijyana no muri mapingi ngo bikritika bati na mapingi report ati nicyuka ati ni hari n'ibice bitabyemera bivuga yuko ari icyuka n'iki byose aranavuga ati aravuga ngo nta crime zabaye muri Kongo barasubiramo bati nta crime zabaye ngo ntazo nibyo ngo abantu babikoze ngo n'ibyo bihugu muvuga ngo bituranye ngo bakiza ngo byose n'icyuka urabyumva noneho donc ibyo rero ndavuga nyine ko toujours dans la mode de confidence noneho aravuga ati ibyo yamukwegeye ati ni umuntu mbese ni marionette ati ngo bandika ibintu bakabimuha akabivuga Dr Mukwege sitokwe bandika ibintu bakabimuha akabivuga ngo n'abantu kandi ngo abantu muri nyuma n'abantu ngo ni théorie du double ya génocide double génocide ngiri ayego nibyo ngibyo urabyumva noneho ku by'amatora nanone bamubaza ikibazo nawe kiri jena barabyumva ngo urufite cya Mukwege Zito idrapinga Rusesabagina bamaze ikindi bati se ko rwose utinzeho gato ku butegetsi ejo bundi uzarangiza manda mu myaka 3 uzongera ipresente ntabwo yavuze ubundi yaba nk'undi mu president w'umwirabura yakuba ati sonati jono pa mu presenter wenda kazaba yinjanye yavuze ati ntabwo yakanye ko zipresente yavuze ati abanyarwanda niba bishaka zipresente ati nzafata icyemezo swati ngemere cyangwa mbyange
ariko ntabwo bibare bitandukanye na bya bindi yavuze mbere avuga ngo ntabwo azongera kwiyamamaza mu gihe gitoya nyine bakamugemurira uduseke none ubu ngubu yabonye yuko agomba kuwufata kugeza muri ya myaka bamudodeye 2034 noneho yabaye imfura ahubwo niko navuga aravuga ati nibongera bakanzanira uduseke nzakomeza ni njye uzahitamo bitandukanye ubu rero arangije rero ikindi kintu cyantangaje ariko hari n'ibindi nabyibagiwe kuri iriya etat de siège abanyekongo badekrese perezida wa Kongo yadekrese etat de siège y'ukwezi n'iminsi 30 muri Nord Kivu na Ituri yo kurwanya imitwe no kwastabiliza etc. Buriya narize ko bamoje bica bitekerezo narize ko avuga ati ntago bindeba ni perezida niwe yarafashe icyo cyemezo ubwo afite impamvu ni igihugu cye gusa kada yahise abyivangamo arabikritika aravuga ati iyo etat de siège ni icyuka ati kuko ntabwo yenscriva muri dans une stratégie globale yizwe neza yo gukemura ikibazo à la base qui profond ati byo ntacyo bivuze nyuma y'imyaka 5 bizongera ikajagari kazaba kagatse ati ni icyuka kwa donc aba yivanze mu miyoborere y'ikindi gihugu iyi politique intérieure du Congo sur France 24 urabyumva hanyuma rero pour terminer njye ikintu cya na romartse nuko bari abanyamakuru kamembe hari ibintu batamubajije kabona ko batabyibagiye ubona ko babikoze babishaka ari nk'ubu hari paradoxe igaragara urabona ukuntu harimo yakirwa hariya mu Faransa arostari iki byose nyamara kandi ibiri kwidevelopa mu karere ubu none turimo tuvuga ni ibintu grave barimo abihugu byo mu karere biri kumwa isolatinga abona Museveni ubwo barahiraga ntiyagiyeyo kandi Museveni ibintu yavuze muri Tanzania no muri Tanzania no ntiyagiyeyo no kwa no muri Burundi naho ntiyagiyeyo noneho Museveni muri irahira rye Museveni yasohotse muri bya bindi amaze iminsi byo kwitonda yahisaba aggressive hahita yerekana we n'ure mu perezida w'u Burundi bakora akantu kameze nka alliance barakafisha baranifotoranya kwazohereza abasirikare mu Burundi gufasha u Burundi mu bya sécurité ahita none ubu urabona Museveni ngo yohereje ingabo muri Kongo abyumvikanyeho na Tshisekedi hari ikintu kimeze nka alliance hagati ya Museveni na Tshisekedi n'u Burundi cyo kwizolatinga Kagame ku buryo ubona wenda no kuzavamo ibintu byo kurwanira hari bakaba bamurwana nawe hariya muri Kivu ikiro gitangaje kubona ibyo ngibyo biri gukora actualité nonaha ariko abanyamakuru banze kubimubaza kandi babikoze babishaka ntibamubajije ku kibazo cya Ingabire Victoire kubira bya opposition intérieure batariyemera ishyaka rya Ingabire kuba bari abantu bicwa umusubizo barigiswa biriya by'abanyamakuru bagiye bafunga ejo bundi bagafungura Cyuma Dieudonné bariya bakayumba Christophe ibintu bya opposition cyangwa position yo hanze byose ibyo bavuga kandi barabizi ibya idamange ntibamubajije iriya raporo ya Cogamu bavuga bati wese ni covid gusa cyangwa nuko harimo n'ikibazo cya doradoro nuko abantu babivuga ntibamubajije sa gestion ya covid nubwo yashimwe ariko yashimwe abanyarwanda bigaya kubera yafashe za mesure drastique
zitajyanye na situation socio-économique y'u Rwanda byose ntabwo bimubajije hari ikintu nubwo bakamenya bamubajije ibibazo nabwo important ariko harimo akantu kameze nka bienveillance usanga ari bienveillance se cyangwa usanga cyangwa ahubwo ngewe natekereza ibintu bibiri nkatekereza nkavuga ngo ibibazo kuva ari abamubaje n'abanyamahanga wenda ntabiha importance ntibabiha agaciro ibyo bibazo by'iwacu ntibajijukiye ntibabiha agaciro ntacyo bibabwiye ikindi cya kabiri cyangwa se yanazemo nyine amamiliyoni bakabumvikanya ibibazo bagomba kuvugaho ikintu ahubwo umuntu yavuga tugahita turangirizaho nkeka une information comme ça il faut kumenya yuko yaba RFI yaba France 24 yaba na TV5 Monde bien sûr ziri soutenu par la France ariko ziri soutenu massivement par la francophonie burya zidepanda cyane kuri madame Mushikiwabo ubwo rero urabyumva nawe kwa urabyumva nawe ubwo ushatse kuvuga yuko bashobora kuba mushiki wawe nyine yarakoze iyo bwabaga noneho bakajugunyamo utuntu hanyuma noneho bakabaha n'imirongo migari bagomba kugenderaho ndashaka kubaza utubazo akabazo kamwe k'amatsiko nubwo wowe uvuga ati yari afite confidence nyine iyo confidence yari afite icyo cyizere cyo kuvuga yigize nge ntabwo ariko nabibonye mu mashusho yatugaragariye nko muri iriya disikuru yavugaga byo kuri Sudani yavugaga ubona arakaye agira gute sinzi niba ari ibyo bita mu gifaransa ibyerekeranye pour convaincre la dissuasion. Oui, c'est pour la persuasion. En fait, la persuasion. Biriya uvuga nyine umukino wa politiki hariya niho nabibonye umukino wa politiki umuhanga abikina neza vraiment donc uyu urebye kariya kadisikuru yavugiye mu bya Sudani ubona beki nawe ubwawe uri umuntu w'umunyafurika uriya n'iki byose bavuga uti biramuva mu mutima avuga nka Sankara neza hanyuma noneho bigeze kuri televiziyo nge nkunda kureba geste nkunda iki byose amaguru yarayegerekeranyije hanyuma noneho n'ibibazo byose akagenda azamura amaboko ya agresivite tumuziho no kuvuga bya bindi byo gushaka kwereka yuko ntawe ugomba kumuca mu ijambo cyangwa ntawe ugomba kugira icyo amubaza gikakaye yari yitonze cyane ariko hanyuma akanasubiza yitonze ariko bigeze kuri Kongo nubwo wenda we sinzi nawe wabibonye na Mukwege biriya bya mapingi noneho yavuye mu myanya ye yaragiye ahubwo noneho wabonye mu gahanga ko n'imitsi yareze n'iki byose atangiye kuvuga biriya ngo bya double genocide wabonye yuko ntago yari yiteguye wenda ko biriya bintu babimubaza kuri buriya buryo nubwo wenda baba barabyumvikanyeho niko nabibonye ibyo bamubaza byose bari babyumvikanyeho uretse ko wenda ntibajya muri detail mu kibazo nzakibaza gutya ariko yarazizasuje zose bari mubazeho ko mushiki wawe aba yabitekinitse seulement faut kumenya uko ibyo ibibazo bamubaza ntabwo biba birepresenta les mêmes enjeux l'enjeu ni le même kiriya kibazo cya Mukwege burya c'était un enjeu majeur ariko uko wamubonye mu maso ko ahinduye isura nibyo nshaka kugira ngo nabyo burya njya mbireba ngewe iyo umuntu wabonye ko yahinduye yasubije uko yarasanzwe asubiza mu bibazo byabanjije oui kuko biriya nibyo nkubwira kiriya kibazo cya Mukwege na Mapingi report birepresenta des enjeux zikomeye cyane kandi ziri personnel cyane kuri ndagushimiye rero Sylvestre naho ubutaha ikiganiro cyari kije nyine nuko ukuri kukuri byihuse ndagushimiye cyane tuzongera tubigarukeho turebana n'uyu munsi ku itariki 18 urakoze cyane
les imbéciles ne changent pas. J'insiste, je persiste et je signe. Les ennemis de l'Afrique, ce sont les Africains. J'insiste, je persiste et je signe. Les ennemis de l'Afrique, ce sont les Africains. Les imbéciles ont décidé d'entrer dans l'histoire. À reculons, les peuples bâillonnés écoutent la symphonie des canons. Les Algériens égorgent les Algériens. Les Somaliens fusillent les Somaliens. Les Rwandais génocide rwandais. Les Burundais découpent les Burundais. Les Congolais massacrent les Congolais. Les Angolais brûlent l'Angola. On a le diamant à ciel ouvert. On a l'or à ciel ouvert. La bauxite à ciel ouvert. L'uranium à ciel ouvert. Mais les cerveaux se sont enfuis à tombeau ouvert. Tout évolue, seuls les imbéciles ne changent pas. Tout change, tout évolue, seuls les imbéciles ne changent pas. On a le fer à gogo, le pétrole à gogo, le cobalt à gogo, le nickel à gogo. J'insiste, je persiste et je signe. Les ennemis de l'Afrique, ce sont les Africains. J'insiste, je persiste et je signe. Les ennemis de l'Afrique, ce sont les Africains. Malgré les richesses agricoles, minières et minéralières, nous sommes victimes de l'endettement à croissance exponentielle et baignons dans l'économie sous perfusion. C'est la mondialisation de l'économie à sens unique, avec la pensée unique du maître à penser. Réveille-toi Afrique,